Umugore w'umunyamerika burya sinjyamenya neza ibyo akora. Ni umunyamideli akaba ari umumodo, hari imideli myinshi yamamaza, baba barafunze cyase bakora ama makeup agiye atandukanye. Aba kandi bakaba ari famiye izwi cyane hariya iwabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari famiye y'ibyamamare rusange kuva kuri nyina kugera kuri se wihinduje umugore. Jenner. Yes. Hey. Papa wa Kardashian yabaye umugore. So, nyira, barabizi yuko atari atameze neza n'umugore. Ibyago bibaho. Ni ibyago? Waze kuba ufite papa wawe ugashiduka yarabaye umugore. Yarabaye umugore ariko waze wamugani nk'icyo kintu. Aha. Wabona buriya yanatwita papa wabo akabyara. Muvandimwe neje kwandika ibirengera. Gerimani United yagaritswe. Ngo Castari birara hanze. Kugira akaze kuziduka. Uyu nawo ni umunzani. Yirazanye rero n'agakobwa ke keza cyane. Yabyaranye na Kanye West. Ariko ni kacyitwa ariko nabona nawe agenda bagiye. Ubasigaye yitwa ye. Kanye West ryavuye. Yazanye n'agakobwa ke gato keza urumva kuza kureba ngira ngo akanyeka ko ayishobora kubera umusatsi ko umusatsi ni ka plasma west cyane ka St. Worth ariko niko nagasa nka Chicago bafite north bakagira afite abana bane afite north northwest akagira Chicago west ndetse na St. West na plasma ya Ni sent west uyu numuhungu. Eh numuhungu? Bajya gusa. Nabonaga ari keza cyane ngira ngo nagakobwa. Ni sent west numuhungu. Ngari senari yatsinzwe kucyo tinda kuza. Iki? Cyo kibazo kiri hanza. Abantu ibyo baye kwibaza ngari se ngo Manchester igaritswe ngo ibirenge ngo turaruzogeje. Kibazo ahubwo cyakabaye kucyo taheruka kuza. Yagiye ariko nari mfite accreditation. Numvishe jo cyarabaye ikibazo. Tubona accreditation kibi kibazo. Kubera iki? Kubera ngo kubashe ngo bashaka kujya guhura na Arsene Wenger na ba CDK. Bari ku mugero ho bate. Ariko nibyo Shehe yarafite ntuza. Yarafite West. West Brown. Yagomba kujya kumureba. Eh West Brown yarahanga. Oya shaka guhura na professor amukunda. Buriya ngara mukunda cyane. Nta accreditation rero yarafite. No, nabibabwira we na Sidike birangira kibaye kibuza ahubwo ngo nayibonye ni Shehe yayikura ahubwo yese kwibona te nyine yego gukora ese byangombwa byo gushyiramo byagorana Shehe ntabwo apfa kwibona kubera byangombwa kugera Mario Paul byagorana ehana byangombwa se bashaka ngo bijye gasanze na Mario Paul ubwo se umva byakunda byago birenga umuki nago byari gukunda ati uriya mugore ubanza ari wagarikishije Arsenal ari mu kibuga se ariko umuhungu yaratsinze igitego yitwa Arsenal nuko nguko n'uyu mugore nawe yakibonye naye nuko nguko yakibonye Arsenal rero yagaritswe ubwo rero nanabuze uko nza kuyipima kuko ntago nayo kuyiseka ngenyine ngo bikunde ubu rero umuntu yayiseka cishaho bwana kati nabyo bibaho aho kutamushyiraho uyu muntu uri kwiruka twabyo twabisoje Shikuta mushira ho bimeze gute? Uyu ni mambure rero. Ibyo ni ngombwa rata. Uyu ni mambure ku muntu tubanziriza wa nyuma. Uko nuko yarebaga. Cyangwa pretenza zimaze kwijyamo. Oya hari amaritene amaze kuyirata. Yamaze kuyihusha. Ahindukiye ari kuri. Yego. Nibi bikoresha ariko. Okay. Koresha nta kibazo. Ndavi waramutse na naba bikoresha mwanzeho na kibazo amaka akomeje gusezeranya abafana ka bazabazanira igikombe hari aha ni muri 2024 hakirukanwe nyuma y'igikombe ashashishije igikombe yaza ari ikipe ya Arsenal twibutse ko ari inshuro ya gatatu Arteta kiriya gikombe kimushobeye Fana wa Liverpool ati ariko buriya biriya bintu by'inzovu birasobanutse ntaga ari ukwikura muri Europa League kubera ubuke bw'inga bifite akayagaritswe aha ya ikora mites
Yo chivi tipera ngo nari muherutse. Bari barazagira ka United Gini n'abafana ba Liverpool. Icyumwe cyari njyana muntu. Cyari njyana muntu kuri bo. Yego. Aya bakipe b'ubwongereza biri rero nabwo yo yigeze ahirwa akaba yasezerewe. Ati iriya kipe n'ubona igaritswe. Waje gushyigikira niyo Arsenal. Niko nyine yabwira ku uyu muhungu. Dini niko yarira ababyeyi bagira gucyo bakadutwara ku mastade. Bakubwe abati ikipe ni yacu ni y'umuryango komeza uyishyigikire komeza ugire gute. Bakakumanukana kuri stade ikagarikwa. Ukahita ujya kuri yandi yagaritse. Nubwo ngo uko byagenze usi mwana sakaruka yambaye no mwambaro yayibonye ari yahavuye arira. Azagaruka. Yavuye arira. Arsenal rero ku mugoroba yaviriwe. Yaviriwe hariya Emirates tugende turebe iyo minza nagiye mbona haza makano ko kitwaza yuko ngo igikombe igikombe ngo Arsenal ngitarashyizemo imbaraga n'ibindi byinshi ariko abanza umuntu atakwemeranya hari na benshi muri aha Arsenal ikomeje gutegereza n'igikombe cya shampiyona kuva 2004 aho n'uyu mwaka byazamera nk'imyaka itambutse ubu amahitamo asigaranye ahantu hamwe ho nyina seno ishobora kubona igikombe ni muri shampiyona y'ubwongereza na amanota 33 asigaye guhatanirwa ubu ngubu ni realite ya Arsenal birasobanutse isobanutse ko bifite imikino 11 yonyine sezo isigaye imikino 11 yanabyivugiye umutoza ati sezo yacu birasobanutse ku mukunzi wa Arsenal ko gukurikira umupira ni 11 games dusigaranye kugira ngo sezo yacu igire definition bivuze ngo 11 finals clarity dufite clarity ubu ngubu ntago bikirimo ngo turi deplace tujya ha tuva ha ane ibyo rero urumva so imikino 11 ya English Premier League ubwiyo group ni igomba kwituriza akaba ariyo yikonsentraho ku munsi wejo rero Emirates ikaba yanyagiwe nabonabonye akavura karimo kagwa hariya mu gihugu cy'ubwongereza bikaba bisa nkaho byatunguranye ariko Emirates yarayiviriye abantu ari nka stade ya Kigali iviriye abantu kuri ya rugakaba kabaye na hariya bibayo ebe bibayo si bikoresho ze byagira ikibazo ni bizana na hariya bibayo kuyobora mujaka yi umuvandimwe ko atari nawe warase penalty yari yagiye ku isoko bamutumaho bati nyaboneka bangoka kabaye ngo inutabare yinjira mu kibuga ariko nta kintu yabashije gufasha Nareyo mu gitondo nibwo yaragarutse guhaha. Bukayo Saka. Emirates sumunzani ku mugoroba igice kimwe cyaraye kiviriwe. Ana ko ibintu byose bitari bimeze neza ku mugoroba hariya mu kibuga cy'ikipe Arsenal. Ku biro mu bajya bashinja b'abanyamerika ariko ura munyamerika wa Arsenal yavugaga ko ngo yari yaranze kwinvestisa cyane kubera ko atari yarafashe ikipe yose mu biganza bye. Ugashobora kuvugurura yavuye kuriya none nubibona se iriya ni photoshop ariko n'umukino bakinaga wavaga bavaga nyine byose byavaga byavaga rwose umuzamu byavaga byavaga byari ko nabuze wa muhungu witwa Modric Modric ngashobora ngo kuba yabajije ati ikipe niyo nari ngiye kujyamo koko Modric Ubanza yabajije ngati ni nikankore akamodric umwuri muri Chelsea ati ni yuko ko nari ngiyemo ubanza arakonguhaye nkabonye mu kanya ngaciye ho kuri nakabonye kaje gakarakabonye ati I almost joined them akuriya n'umuntu wa muhakinzi ni byose none Nago yibuka aka kantu katangijwe n'umuntu witwa Jules Koundé. Yaragiye muri Chelsea.
Chelsea niba aragaritswe hehe aravuga ati baba we ataba bantu ziko naringiye kubajyamo uyu nawe rero yaje nawe arandika ati Georges Nyamuvandimwe amenye ko rondera ari ubururu turi iburayi mwebwe bimeze bite tuzikate abo bantu narimbagiyemo atuzika abo bantu narimbagiyemo ayayaye nimugoroba rero ikipe ya Benfica Lisbonne yararimo yirya ku ikipe ya Arsenal imaze kuza kubigarika ubwo nibyo byagiye biva ku mbuga nkoranyambaga abantu mamufite mango 4G mufite computer mwakuye muri Dreams Computers Limited ubwo nimwe mamugenda mwenjoyinga izo reaction n'abandi tugerageza kugenda tubasobanura bisenge imana Kristo badayo ka star katavuga aravuga iki se ko yashize ivuga igisenge cyavuye umukino wavuye buze wanyagiwe uri mu banyagiwe n'ubukonje bwinshi hainga yatsinze igitego rero karerimo agira gutya celebrating muri buri aburya biryaho match irangiye naho baramuhurira bati iyi video ize kuza kukuryohera yari kapiteni wa Arsenal ku munsi w'ejo barabimwibutsa Arsenal kimwe ikipe ya Benfica Sporting Lisbon na igitego kimwe kuri kimwe uyu ni umufana ubwo asubizaga wa muhungu witwa Modric ati wari ugiye ngo kuza muri Arsenal ati se werekeje ahagana he waraba joinings Chelsea iri kure nayo Chelsea ntabwo ariyo kuza mu minzani rwose reka itwaye nka Champions League karari ntabyo ntago byoroshye Arsenal iri hafi 30 hafi amanota 30 29 29 ariko uyu musore ntago ari Photoshop ra oya Modric yabyanikiye kuri Instagram kuri story karaka no yaba inspired kuri uyu muhungu witwa nabikubwiye kunde niwe wigeze kuyireba ari giye yagiye kwijyamo byarangiye birangira ikipe ya Barcelona je nyine yumvikana na Sevilla urayibuka iyo transfer ibiramutwaye uyu rero nawe ati habuze gatatu ziko nari nyigiyemo ugataginga Jorginho aramubaza ati ibintu byifashe bitaho hakurya niwe yabazaga ati ibintu byifashe bite n'uyungu uyu wari wabyanditse akaba rero ari aho byari byavuye ni imbuga nkoranyambaga nizo reaction zari ziriho Arsenal yasezerewe kuko ibitego byo hanze ntabwo bigikora ubundi yabari kera kuko yarenganyije 2-2 mu gihugu cya Portugal mu cyumweru gishize yagakwiye kuba ikomeza